azagaragara neza bazabasha kuyabona ndetse no ku ikoranabuhanga umubyeyi nawe turakamushimira umwana wanjye rwose reka akomeze atambuka ashimira ababyeyi Tanzania bamugeneye ikamba ryiza n'ururabyo rwiza akanga mwarakoze kutubyarira umugabo nyine nanjye bamugisha ageze ku mukecuru w'umwana bamubyarira umusore subira inyuma genda bamafotora rwose iki giseke ni igiseke nakugeneye umubyeyi wambyariye umusore warakoze cyane wambyariye umusore mwiza cyane cyane umubyeyi nawe ati ntabwo nabura kugushimira rero nagira ngo mugaragaze ibyishimo kandi munezerwe uyu ni umunsi utazigera usubizwa inyuma ntabwo uzongera kubaho bagikomeza batambuka bagenda basuhuza ababyeyi babwira ati babo bari basenge umusore abose agenda basuhuza murakoze gusika mu muryango nanjye uyu munsi hari umubyeyi yifuje kuguha impano musore umutabo wayibahaye ababyeyi baracyakomeje gutanga impano namwe mukomeza kugubwa neza kubwiza indirimbo nziza agikomeza kwakira ababyeyi kwanyirasegetswe n'icyaka mwaje mu muryango atsibira agatsindwa umuryango ukomeze kugubwa neza agikomeza gutambuka bakira ariko ntabwo byakiraho gusa turaze nati mugabo wanjye musore mu nda mugabo wanjye utambuka nanjye rero bagira ngo mbasabe
nziza ifite ururabo rwiza. Yego mukomeza musunika n'ako kazi ke abantu bagenda bagubwa neza. Reka ati nanjye ntabwo naviramo aho, ugeneye impano nziza. Ababyeyi bakomeza kuramukanya n'abana, mugere mufate amafoto neza. Ariko nagira ngo nsabe abari ku buhanga bw'ibyuma mudufashe, mwongere musunike. Ariko kandi na za ntore ziba hafi, za ntore nazo ziba hafi. Mube muri hafi ibyo tunywa umuryango wacu, turarya tukanywa, twakira abashyitsi. Mube muri hafi. Abereka n'umukwe yabazanye mu muryango, ariko kandi ndabona hari impano babateguriye, agira ngo bigire mu mwanya kwa kundi. Ati mubyeyi rwose, mubyeyi wambyariye umufasha, nakugeneye ikamba ryiza, ikamba ryiza, ikamba utazigera wibagirwa mu buzima bwanjye, mu buzima bwawe, nk'uko umukwe yahageze. Rero umubyeyi nawe atuye, nanjye ndagushimira umukwe wanjye. Ntabwo ari ibyo gusa, yakugeneye n'ishyimbo. Agira ati rwose mubyeyi, iyi shyimbo nakugeneye, agira ngo afata amafoto neza. Kandi bagikomeje gutanga impano, aragira ati mabukwe wambyariye umukobwa, wambyariye umugore. Naho ngaho ntabwo byaciraho ntagushimiye ngo mushimire ko wakoze.